Begere. Aba ngaba dore ngaba ndababonye, ndababonye. Uretse gatoya, wowe uretse gatoya kubera nababonye, genda baturuka inyuma gakeya. Ngehe? Bataza kutwumva. Uragenda inyuma gahoro n'ubundi. Nza n'amaguru. Dore ni bano bantu, uno wambaye umupira w'umutuku se mwahuye? Yitwa? Uyu wambaye umupira w'umutuku niwe wakubise. Ngeyo na Telefone yari ayifite no mu ntoki. Uruka rero umuntu. Oya, bari kugenda gahoro, undi twabagezweho. Nongere nsubireho? Oya, reka nkwereke. Genda umumfatire, umunzanire, uransanga hano. Uwo muhanda mukuzanira umukecuru. Umunzanire. Ibintu byo Njye Gusa cyakoze nubwo mvuga ngo maze igihe Kigali anyemeje icyo cya gikecuru cyibye gute telefone? Rero reka nkubwire, iyi telefone ni iy'abakire. Uriya muntu nyiri iriya telefone njye twahuye ndamwibonera, afite televiziyo, afite amaradiyo, afite amaYouTube. Ifotora. Reka Gute? tuyigurishe nkwereke ukuntu turarongoramo za tasiyana. Muragurisha iyi telefone? Muvuze ko muyibye, mbese bikubwiye? Bafate. Simunciyeho, simunciyeho. Bafate, bafate. Oya, zana mwana we, turi kukubona mwana, wowe uri guhisha telefone y'umukecuru. Na yewe we, niyo. Ntabwo ari iyo ngiyo. Niyo. Dore igisambo ni iki ngiki. Igikabutura niwe wari. Yazamutse yigamba ngo phone ngo agiye kuyigurisha. Turi kwitoragura amabuye ariko turi Mutoragura amabuye. Yewe we. Mutoragura Ni agasegereti. cya gikabutura cyayo kiri he? Si cyo bagusigiye. Bakinsigiye Uyu muvuna, uyu mubengo ko ari umugome. Yewe we. Reba ukuntu ujya telefone ugasigira umukecuru igipusi. Yewe we. Kwanza niwe wayifashe. Ntabwo ari dore nta N'uyu niwe uzamutse wigamba, nakumvishe we hasi vuba vuba we. Hasi, hasi, niba ariko kubwira ngo hasi wacucucu, hasi ngo hasi. None se Fred yari ari kumbwira ngo Hasi we. Kubwira ngo hasi, hasi ngo hasi wacucucu. Eh, have nayimena. Kuramo inkweto. Kuramo. Kuramo inkweto wacucucu. Naretse uyu mwari wa twari turi Njye ni kwitoragura amabuye, njye ndubaka. Nzara baza bagutwara. Njye ndi umufundi, ndi kwitoragura amabuye. Twari turi kumwe n'iki ngiki. Mukecuru muhane, ndaguhagarikiye, muhane, muhane. Iruka cyangwa ugafata. Nagume hasi we, hasi muhane. None se uraho ko Ari mutima mu ko twari kangajya twari he? turi kumwe. Muhane. Njye ndi umufundi. Muhane. Njye ndi umufundi. Muhane. Ntabwo ari wari umbwiye ngo tuyigurishe. Nimugurisha amabuye. Hunga we, hunga cyatukwiye. Kubita. Genda. Ibisambo byigize ibisambo. Igihe habaga yitwarira batongera kuyinyaka ngo bwaba telefone butagira amazuru n'imitwe, sinabujugunye bumwe bwavugaga bunihira. Reka wa mukobwa wanjye yanzaniye ikintu kinini yagwa ko mana kibamo n'amafoto ye, ndanirora maze gifite n'amaso ane, ndanirora nuko ye yewe muranyibye, yewe bari bayibye bagakubitwa n'inkuba, bari bayibye wakanyagwa we, ye awe bari bayibye, yewe data we, umutima. Yee! Awe, yewe we. Yee! Kutavuga ye, kutari kuvuga se, mubiranye n'abantu benshi banyuranamo, sinzi iki icyari kiyinyibye ariko gihise kiyita hasi. Ye se kutavuga, iwe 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 iwe, iwe barayibye, barayibye, baranyibye. Ni kugira ngo se mva muravuze ari akavuyo ka biriya bintu, ikintu urakizi? Sizindi bari tacu. Ndetse nayigira. Warayiguze igihe cye. Cya gikecuru cyawe kirimo kiravanga abana bacyo ngo Ariko bakigure ngo za uzi telefone. kwikinisha akanya duhuye se, ko twiriranye kuva mu gitondo, telefone wawe ye. Akavuyo k'abana. Wambonyemo ikintu cy'ikigoryi tugenda. Okay, sawa. Telefone wagurishije isambu ngo wayibye telefone si wawe yibye kandi telefone. Ayikuye he? Moto wiriwe wantwaye. Jewe se ka. Ndi gukurikira abantu banyibye telefone. Bakujye telefoni. Nayi. Ah, ceceka wivunika. Numvise ibihugu byigenda byigamba ngo Bari hehe? Bari hehe? Unga tubakurikire, uretse maze nkate. Reka maze nkate, uretse kaka. Uretse maze nkate moto. Ngajya kuri moto inyuma hano tugende. Hehe. Jya hano kuri moto inyuma tujye kuhafata. Biriya bisore bikujyemo. Jya kuri moto hano. Baciye hehe? Ujya kuri moto ntabwo baragera kure. Jya kuri moto ngutware. Mfasha. Ye baba we, mfasha barancika. Ubyibye telefone ngo. Yee, bayi. Bayibye weka. Nariya riri ku gutwi. Ubyibye telefone byibiye umukecuru. Ndajya honese. Jya kuri moto. Fate Ndagera nkwereke hose. nkwereke. Ngajya kandagira hano. Ahangaha. Oya kandagira kariya kaguru. Aka. Aka ngaka. Cyangwa njya. Oya. Telefone kandi urayibura wakiyeranje ukajya kuri moto wowe. Ndajyaho gute se? Noneho mata yarushye. Baba we. Umukecuru ntabwo ari gutyo. Ndajyaho gute mwana wa? Mbakurikiye njye kuyikuzanira. Ntabwo ubasha kujya kuri moto. Oya. Shaka ukuntu ujyaho. Komeza njye. Ngajya. Se mukecuru ubundi ndamwiruka ndirukankana bari abantu we. Turiruka ndagerayo. Nagezeho. Fashe n'inkoni. Inkweto yanjye siriye. Fashe inkoni iby'inkweto birekura bijyamo nyuma. Na kasike nayo nkuru. Ndagwa. Mami. Fata mu nda, fata mu nda. Ufate. Inkoni yishyiremo hagati. Aha. Yishyiremo hagati. Aha. Tena gutyo nta. Wihuse. Nangwishe. Wihute. Urabafasha aho ngaho. Bari hehe? Hehe. Begereze. Aba ngaba dore ngaba. Ndababonye. Genda baturuka inyuma gakeya. Nje hehe. Bataza kutwumva. Uragenda inyuma gahoro. N'ubundi Nza n'amaguru. Ni bano bantu umwe wambaye umupira w'umutuku se mwahuye? Yitwa Uyu wambaye umupira w'umutuku niwe wakubise. Njyeyo na Telefone yari ayifite no mu ntoki. uruka rero mu Oya, urabona ko bari kugenda gahoro undi twabagezeho. nongere nsubireho. Oya, reka nkwereke. Genda umunfatire umunzanire. Uransanga hano. Uwo muhanda mukuzanira umukecuru. Umunzanire. Ngegentera gusa ngege cyakoze nubwo mvuga ngo maze igihe Kigali anyemeje cya gikecuru kibye gute telefone. Rero reka nkubwire iyi telefone ni iy'abakire. Uriya muntu nyiri iriya telefone nge twahuye ndamwibonera, afite televiziyo, afite amaradiyo, afite amayutube. Ifotora Reka gute? tuyigurishe nkwereke ukuntu turarongoramo za tasiyana. Muragurisha. Iyi telefone muvuze ko muyibye. Nibyo tubikubwiye. Bafate. Nimunciyeho se, nimunciyeho. Bafate. Bafate. Oya zana mwana we turi kukubona mwana. Wowe uri telefone y'umukecuru. Na yewe we niyo niyo. Kanga ntabwo ari iyo ngiyo. Niyo Dore igisambo ni iki ngiki. Igikabutura ni wowe. Yazamutse yigamba ngo fone ngagiye kuyigurisha. Turi kwitoragura amabuye ariko turi Mutoragura amabuye. Yewe we ni. agasegereti. Cya gikabutura cyayo kiri he? Sicyo bagusigiye. Bakinze igihe Uyu muvuna mwe uyu mubengo akari umugome. Yewe we. Reba ukuntu ujya telefone ukasigira umukecuru igipfuso. Yewe we. Kwanza niwe wayifashe. Ntabwo ari dore n'uyu n'uyu ntabwo ari Niwe uzamutse wigamba nakumvishe we. Hasi vuba vuba we. Hasi hasi bari kukubwira ngo hasi wacucucu. Hasi ngo hasi. None se Fred yaratora kumbwira ngo Hasi we. Kukubwira ngo hasi. Hasi ngo hasi wacucucu. Eh have nayimena. Kuramo inkweto. Kuramo. Kuramo inkweto wacucucu. None se uyu we uyu mwari watwaye tiri. Njye ni kwitoragura amabuye njye ndubaka. Barabaza bagutwara. Njye ndi umufundi ndi kwitoragura amabuye. Twese twari turi kumwe n'iki ngiki. Mukecuru muhane. Ndaguhagarikiye muhane. Muhane. Iruka cyangwa ugafata. Nagume hasi we. Hasi. Muhane. None se uraho ko mutari Arirukanka kugira ajya twari hehe? turi kumwe. Muhane. Njye ndi umufundi. Muhane. Njye ndi umufundi. Muhane. Ntabwo ari warambwiye ngo tuyigurishe. Nimugurisha amabuye. Hunga we. Hunga. Cyatukwiye. Kubita. Genda. Ibisambo byigize ibisambo. Yegera abagahamba. Yitwarira batangira kuyinyaka ngwino. Twigendere. Ngwino. Mata ngwino mata. Ndagutwara n'ubundi biriya bisambo Cya gikabutura cyayo kiri. Baba we. byazamutse byigamba reka bigane nabyumvise nuko ntarenze ngo umuntu bibye. Impa impa. Dore ni icyo ngicyo. Shiriramo. Ambara n'urukweto. Aina yewe we. Ese niwe wambara ibikote ku zuba. Icyo gikote ni icya muzehe yarambwiye ngo muzanire. Nshyiriramo yambike ikabutura. Abamotari kari twebwe bavuga ngo bambare ibikote ku zuba, ubu wambara ikote uri umukecuru. Ntabwo ivamo. Nawe ufite rubagema. Uretse mbanzanye bika batongera bakayinyika. Ungeze mu rugo. None hano ibitse. Bamufasha batabana. Kunga buretse mbanzanye ikenyerereho. Ungeze mu rugo batongera kuyinyiba. Uranyishyura. Ndakwishyura rwose ungeze mu Ngize rugo. ngo ndacyaguha serivisi y'ubuntu. Impa icyo Naho kintu ndi nambara. iwawe. Ntaza kumenuka umutwe. Yewe we, ndi kumva ubwoba. Oya, humura, turi kumwe. Mfite kino gikoni. Ah, wewe uzi ibintu nabakorera, nabakubita. Ubonye imitego nabashyiragamo? Ubonye nagakucya bambara kasi kasi. Mukecuru, iwanyu ni hehe ubundi ka? Uri kunyica ugutwi. Uruw'inyakariro uri he, uruwa he? Yewe, unyisha ugutwi nawe. Ihangane. Ntego umutwe neza ariko kugira ngo mbisokoze uko byogoshe. Kiraza kumvamo se ko ntareba se? Kankufungire, kankufungire. Mukecuru afite n'ubwanwa. Harya cya gihe nagiyeho? Gerageza urebe urabyibuka. Ntabwo urageraho? Nagiyeho. Iri ntabwo ari igare. Igare niryo bicara gutya, bicare nk'abagabo. Ntambikize. Tambikiza rwose, nta kintu bitwaye. Rugiyeho ubu ngiye harya. Uretse nagwa katunjyane mu rugo. Harya mu rugo ni ruguru. Ndahita makwereka. Ubwo nari ngiye gukomeza imbere aho harya data. Oya. Ngaho mfate utagwa. Uretse genda byanjye moto yawe yewe twagiye. No, umfate utagwa. Uretse imyenda yanjye. Si. Imyenda yewe. Fata mu, oya, fatira mu nda gutya wamfashe amaboko, ntabwo nakata. Mo cishamo, oya, aho ni mu mutwe. Fate. Cishamo hano mu kwaha gutya. Oya. Mukecuru wowe, fata gutya. Yo, fata gutya. Inkoni. Yifate gutya, nta kibazo. Urafashe? Ungeze mu rugo. Nakugezayo kwa homo. Ntabwo ntaha. Ngiye gukata, humura. Oya. Ntacyo. Nagutwara Unjyane gahoro. Genda neza. Ahantu ni habi. Wahagarara, ni ikibazo wahagarara hari icyo bitwaye. Urangwishije imbere. Nze. Zimeye ahangaha. Yazimye. Ntabwo yongera kugenda. Vaho, nta kibazo, twahageze mubyeyi. Ndavaho. Ntabwo wagihagarika ngo nkure. Ntabwo byakunda, hano hantu ni habi. Komeza nza. Komeza, ngiye gutaka. Naringoye. Awe. Yewe we. Ko nanjye nariruye. None Nkuramo iki kintu. Siko ntanareba. Ariko uri umwana mwiza, Imana igihugu urajyanana n'ugutwi. Urururururu. Kuramo yo Mana we. Urakoze, Imana iguhe umugisha. Wigenda nkukurira agafanta. Ntabwo ngiye, Wigenda, ntabwo ngiye, ntabwo Ntabwo ngiye. ugiye? Ye, guma. Ngiye guparika neza. Dore urukweto warusizeho. Dore urukweto. Nari ndutaye. Urundi urarwambaye? Ndabona urwambaye. Ye, nambaye rumwe nkugiye kubangurira imbwa. Ye, Ntabwo ari ukubangurira imbwa se, barayibangurira. Utangombwa. Oya, ntabwo ngombwa. Kuri kukizana. Yewe. Sinakugejeje amahoro. Telefone yawe se wayibonye? Hafi. Ah, nishimwe rwose. Nanjye ndishimye kuba ubonye telefone yawe. Telefone rero Biriya bisambo byanyuzeho, reka mpita mbyumva ni biri umukobwa kwigamba. wanjye wayinkuriye hanze, ibamo n'ibifoto do ndirora. Ye, ndi kwirora. Nanjye nibonyemo. Nawe urimo se? Fotora ahubwo. Ntabwo nzi aho bafotorera. Ngenda nireba gusa, nsigaye ngenda nireba no mu ibarabara. Wazifotoje? Ye? Wazifotoje. Ko ngiye taci nyizi. Urashaka kuva? Hoya, ubu ntabwo izongera kuva. Ubwo se wowe nyiguhaye ukatsa ukiruka? Nayikwakira ibisambo zombanye nayitwara. Hafi. Ntabwo Reka nayitwara. muhembe ahubwo, nkuhe Ngaho. agafanta, uri umwana mwiza. Naho ubundi umutima mwiza tuba tuwufite nubwo Yo, aba atari abamotari twese. bose disi. Ese cya kintu cyawe kibamo n'imfunguzo? Moto zibamo. Nacyo se kimera nk'ingufuri? Mfunguye se ubu cyagenda? Oya. Kitagenda gutya kikagutura hasi. Bino bisaba kuba uyizi moto. Reka nze nkugurire agafanta, mwana wanjye, wigendere. Umukobwa se. Buriya by'abakobwa ntabwo ari byo ndeba. Ngiye kumusuhuza. Ahubwo Amafaranga uzi ko nayasiga nkajya kumwirebera. Ngaho igendere ye, ngaho igendere. None se by'abakobwa? Oya, ndahari ka. Ay, umukecuru yaragiye, uko ari sérieux. Ndetse mukecuru ujya utayamaye. None se ko ngiye kuguhemba ukambwira ko wishakira abakobwa? Nyine yame, ariko ndetse ko Aba bana b'izi nkweto baba bataye aha ngaha. Namusuhuzaga. Je, ahubwo gendanye n'abagira intuza zanyu se musa nanjye nk'abagira. Ngangurira ako gafanta. None se kukanze? Ntabwo nakanze. Mubyeyi, ntabwo nakanze. Ngandwanaho nsayidira. Byose ni wowe wari ubiteye, sinjya vaho rero uzuye. N'ukuntu nagufashije koko. Ngwino nyine, neza ko unjyanye mu by'abakobwa. So, Banguka n'Imana yazamuka. Yazanaguhana. Hano hantu siko nta moto itahaparika. Iragwa. Iryamishe, iryamye. Oya, yagwa. Ntabwo se kijya kirya? Nzanira cyangwa uriya umwana untumaho. Niba ntakugoye, nzanira. Ntabwo ngoye. Se nakugora? Rero nawe Nakugora telefone ya miliyoni bayi bayibye wa Ntukajya mugani. ugende intuze iyi se bayita nga? Aya ngaya? Yeee. Ndasa ari 1000. Ni 1000? Ye, ngaho yajyana, ariko ko Oya. hari harimo ebyiri. Umukecuru, nakwibye ni 5. Ni 5? Eh, iyi ni iya 5 we. Nakugiriye neza baguha telefone koko, ubu ntwara amafaranga yawe. Zana njye kuzana Aya 1000. ni 5. Ubundi se wayandikiye ko nakurwanya? Ariko wamfashije iriya telefone ngo igura ngo umuriyoni. Eh, ni miliyoni, ni miliyoni, ntabwo ari miliyoni. Ngo yarambwiye ngo igura umuriyoni, ngaho kajyane, nta kibazo mwana wanjye. Urakoze. Urakoze nawe. Eh, Imana iguhe umugisha rwose. Ye, yiba nari nzi kwandika mu mibare, umpaye imibare byawe. Hariya yabazaga uzana ibikecuru bakabyiba ngo byose ngabitabara Yeee, bikanyira urakoze. amafaranga. Urakoze ka kanitahire. Eh. Imana iguhe umugisha. Yeee.